mbere bose babonetse umunsi wa mbere ya umunsi wa mbere ngira ngo ubwo mwabikurikirane wa umunsi mwiza ubona ko bakinnyi bose baracyafite fresheri bameze neza kubera ko umubizi shampiyona abakinnyi ba shampiyona nyuma y'iminsi ibiri n'iminsi itatu ngira ngo rero urwego rw'imyitozo ibyo tuba tubakeneyeho ngira ngo ni uko babona bari fresh kandi bari bafite ubushake kandi ubona ko ibyo bababwira byose babikora ngira ngo umunsi wa mbere tugende kibe neza nta kibazo imbere twari tuzi ko umukino uzabera bote ariko umukino wagiye gutya hari impinduka mu mitegure namwe ndetse ariko twari tubizi kuva na mbere mbere tutaramenya ko tuzakinira bija ariko urabona ko ubundi CAF mu mategeko bivuga ko ekipe za cyangwa se igihugu kizakira umukino cyo kigomba hari amatariki ateganywa ko kigomba kwandikira igihugu kizagisura aho bazakinira ndetse n'ikibuga ndetse n'umujyi kugira ngo bakomeze kugitegura neza ngira ngo rero na mbere uko dukora press conference ni ukubona ngira ngo tutakibajijeho batubwiye ko tuzakinira bija ngira ngo rero kandi imyiteguro idasanzwe ni uko tuzakinira ku kibuga cy'ibyatsi nk'iki ngiki kandi akaba ari muri gatanu umutoza Kamara amaze guhamagara mu kanya ikipe yahamagaye ikipe yiganjemo n'undi bakinnyi basanzwe bakavuga ko agiye guha umwanya abakinnyi bakabona demani kugira ngo bategure rero kuri imwe z'umurongo ko gahunda yawe imwe itari itari n'iyo guteguramo cyane uyu mukino ekipe yabo twayibonye ngira ngo ni ekipe ikomeye ni ekipe nziza kuko urabona ko amazina menshi n'ubundi yagarutsemo keretse wenda amwe n'amwe rero birakwereka ko nabo mashi bayihaye agaciro ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo barimo barategura Kayiro nabyo bishobora kuba birimo ariko bayihaye agaciro kuko nabo bashaka kuyitsinda bumva ko ibiri mu rugo ugomba gutsinda kugira ngo unashimishe publiko yawe ndetse na kalifikasiyo bayishimire kugira ngo rero kuri twebwe nk'uko nabivuze muri press conference na kimwe dusize inyuma niyo mpamvu ubona ko ibyo twagerageje guhamagara abakinnyi bacu tubona ko badufasha bose rero tubizera ko bazaza kugira ngo amacu natwe yahaye agaciro kuko nubwo yahaye agaciro makumyabiri bakina mu rwanda bose imyitozo ya mbere babonye bameze neza hanyuma abakina hanze bo baratangira kugera mu rwanda ryari ya bameze neza nk'uko nari nabisubije mbere ngira ngo wayibone nawe ko bameze neza kuko bakoraga cyane bakinaga mu macu menshi rero birashimishije kuri twebwe kubera ko dufite n'igihe gitoya kugira ngo rero abakina hanze bo bazatangira kuza ku cyumweru ndetse no kuwa